și de cania. Kumbaraga zogusenga ibyomvuga si ibinyoma kuko zisenya ibihome. Turacyari ku mwanya wo gusenga kandi amasengesho yacu Imana irayumva. Imana irayumva. Hari igihe rero tujya dusaba Imana tugatekereza ko Imana itagita yatuguranira ku byo twayisabye. Dusomye muri Matayo ibice biringo murongo wa 7:11 haravuga ngo kandi ndababwira ngo musabe muzahabwa, mushake muzabona, ukomanye kurya muzakingurirwa, kuko usabye wese ahabwa kandi ushaka abona kandi ukomoka kuri ikingurirwa. Wese muri mwe ninde umwana yasaba umutsima akamuha ibuye cyangwa yamusaba ifi akamuha inzoka? Ngo niba mwebwe muri babi mukamuzi guha abana banyu ibyiza, ngo so mu ijuru ntazarushaho guha ibyiza bimusabye? Ibi ngibi ibintu bikomeye. Hari igihe tujya dutekereza ko Imana iduhima, ntabwo Imana ihimana ngo isabe ikintu kize guhime, ariko Bibiliya ivuga bihima. Hari aho yavuze ngo nzagukina ku mubyimba by'utinya byakugezeho, ariko abo ngabo sitwohebwe si wowe usenga. N'abantu Imana yavuze ko izabakina ku mubyimba ibyo bashaka babibuze, niba abantu banga Imana bakayigaya bakegerayo bakayisuzugura. Kababwira ati ubwo ari kumungenje naye nzabakina ku mubyimba ibyo mutinya byabagezeho. Ugomba kugirira Imana icyizere rero, ukayibwiza ukuri kw'ibyo ushaka. Niba ari ikintu Imana ikeneye kuruta ibindi, ni ukuri ko mu mutima wawe. Hari igihe umuntu abwira Imana ikintu akumva Imana ari mwene wabo, imeze nk'abantu baziranye nawe, ntabwo Imana ari umuntu. Uzajye yibwira ukuri cyane ko mbere yo kugira n'icyo uvuga ibikizi yibwira uti wa Mana we rero, dore ndashaka iki n'iki n'iki kandi mpamvu nshaka n'iki. Iyo ari guhakanira ariko yibwije ukuri. Twebwe rero mu mico yacu usanga umuntu utamubwira ukuri ukifuza kwivumbura akakwishakira. Ariko urasomye Bibiliya isano rishya, usanga ahantu hose Yesu yajyaga agira ikintu akorera umuntu, yamubazaga ngo urashaka kukugirira nte? Ntabwo Yesu yabaga yobewe ko ufite ikibazo n'ingorane yagira ngo bikwivire mu kanwa. Uyu mwanya nagira nkubwire ngo ubanze buke ko Imana igukunda kandi ku buryo igushakira ibyiza. Nuyisenga uyisenga n'umutima uvuga ngo icyoze ndashidikanye, nta kibi kiri mu by'Imana imba. Abantu benshi bagiye barwana n'Imana nawe yagiye ihamagara. Hari umuntu witwa Loti bajya kumukura i Sodomu ni Gomora, Malayika aramubwiye ngo yamubwiye ahantu ahungira, aramubwira ngo jya kuri imwereka umudugudu ahungiramo ngo adashya cyangwa adapfa. Kandi Imana amubwira ngo ntacyo nzakora utaragerayo. Ariko arangije abwira Imana ngo ya ubwo se wagira ibintu ukora ntarahagera? Angaringinga ngo Mana unyemerera njye hano hafi. Kandi hafi yagiye muzi byamubayeho. Hari igihe akenshi tujya tubwira Imana ngo Mana ngo tukurusha ubwenge, ngo twe turareba kure kukurusha. Ariko niba ari umuntu w'umuhanga uzabana n'Imana neza, ni umuntu yizera. Buriya Loti yo yemera akajya ku musozi w'Uwiteka Imana yamweretse. Yari afite abakobwa babiri yari gusangayo n'abagabo babo, dore ko bageze aho Loti hitiyemo ugasanga ngo ntabagabo babayo, bituma abakobwa baryamana na se babyara abana b'imivumo. Iyo rero wanze kujya aho Imana yagutegetse ngo ukore ibyo Imana yakubwiye, ikivamo kibihinduka umuvumo. Niyo mpamvu dukwiye kwemerera Imana tukayiha uburenganzira kuko iturusha ubwenge, iturebera kure ikaba ibyo tutabasha kubona. Reka mwifurize kujya wumvira Imana uti Imana nzayikura kwandi kitavugana nanjye, n'ubivuganye nawe umva. Nushaka kumenya Imana uzasoma ijambo ryayo kandi uzakora icyaha.
ikindi nakugiraho inama ntuzakora icyaha uri gufasha Imana gusohoza amasezerano w'ibyo Imana yavuganye nawe. Dufite abantu benshi bajya bayikururaho imubabaro w'iteka ngo bajye gusohoza amasezerano y'ibyo Imana yavuganye nabo, bagasanga ibyo Imana babwiye aho binyura zarafunze, bakabona akayira gafunguye nakicyaha bakakanyuramo ngo bafashe Imana gusohoza amasezerano, bakagira imibabaro n'agahinda kadashira kuko bicira inzira. Imana igufashe ujye wumvira Imana kandi urinde icyaha kugira ngo ujye ku musozi w'Uwiteka w'ugukiranuka. Imana iguhe umugisha kugira neza. Sabe qual é?